Dinyana y'imbwa jyawe, dinyana y'imbwa, dinyana y'imbwa, dinyana y'imbwa, dinyana y'imbwa. Hagarara aho ngaho, hagarara, hagarara aho ngaho ugeze. Niko bite byawe? Amakuru yawe? Ufite mituweli wowe? Ugeze wishyura mituweli? Ahubwo se usigaye warasaze? Jama, uri serious? Wumbonyemo umusazi kandi wabona utabana mu cyiciro cy'ubudehe. Nese uravura wowe? Ubundi ubu ufite icyiciro Nakubaje ngo wowe? Uravura? Ufite ubundi ubu ufite icyiciro Wowe uri mu cy'ubudehe cya wowe? kangahe? Waribaruje? Wowe uba mu cya kangahe? Ushobora kubona. Nakubwiye ngo uba mu cya kangahe? Umva, tuza, tuza, tuza. Urumva utazamura amarere nkahita nguha bene wanyu, urikumva? Nta soni wowe? Nakubajije ngo ushinzwe iki? Nshinzwe iki? Njye banyita Katabarwa, muri no mudugudu hose baranzi, urumva? Ni wowe wishyuza mituweli? Hera hano haruguru hose mu myembe hose nta muntu utanzi, urikumva neza? Umunwa mukeya, ni wowe wishyuza mituweli hano? Ndakubajije, ufite mituweli? Wabona utishyura n'umutekano akuvugisha ubundi bite Maze byanyu? wumve. Bite byanyu? Maze wumve. Bite Twaza byanyu? gake. Bite Maze byanyu? gake, wabanje ukanyumva. Mwumva iki? Aha warayishyuye? Zana, fata telefone yawe undebere. Okay, ubwo mituweli ushobora kuba warayishyuye. Uba mu cyiciro cya kangahe? Haba ibyiciro bingahe? Uba mu cyiciro cya kangahe? Habaho ibyiciro bingahe? Ubundi Ubwo se watuje? Umva maze umbwire. Reka Witonde. nkubwire. Witonde. Iki? Uba mu cyiciro cya kangahe? Ba mu cyiciro cya gatatu. Cya gatatu? Mana we, Yesu we, none uyu we ndamwishe, ndamwishe. Uratinya ukaba mu cyiciro cya gatatu we? Reka Nawe nkubwire. ukaba ukiba hano aha ngaha wowe? Maze wumve. Ni gute utura mu mudugudu ukennye kandi ufite uba mu cyiciro cya gatatu? Si mwebwe mutumiwe inkunga itagera ku baturage Watuje. neza? Njya kuza muri uyu mudugudu nta tangazo nabonye ry'abantu ibyiciro byemewe gutura. Mva nkubwire, wakagombye kuba uba muri Bernyahe. Uri mudugudu w'igiki? Ndi mudugudu. Mbanze nkubwire njyewe, umva, urara wimutse, nurara wimutse, urara wimutse, nurara wimutse. Kashobotse. Urara ahantu uri ntabwo ubundi hari ahantu uba ugomba kuba nawe utagomba kuba hano. Ntabwo ari Banza ntabwo ari wumve, banza wumve, Urukumva? banza wumve. Rimwe. Ndagukubita. Kabiri, ube wumve mu ube wumve mu maso, ube wumve mu maso. Ndagukubita. Aha, bigerageze se, bigerageze. Ndagukubita. Bigerageze, bigerageze nkwereke. Ndagukubita. Bigerageze, bigerageze, bigerageze. Ndagukubita. Bigerageze, bigerageze. Tuza. Uragenda, uragenda, uragenda. Ndagukubita. Uragenda. God have Uragenda, mercy upon uragenda. us. Mva sha, mva. A few moments later. Wowe hagarara, vai, vai, vai. Hagarara, reka nasoni mu kubera iki ako ugiye he? Ugiye he? Ugiye wambaye gutya? Mbese ako ibi ni ibikira wanjye urashinzwe? Ako uri kubwira nawe uvugana nawe waba umuzi? Uri igiki se ubundi? Wigeze wishyura mituweli? Ufite mituweli? Kubona akanama. Wishyuye mituweli ko aribyo nkubaza? Kubaza ngo mituweli, mituweli. Va we, gabanya akaruru, ibi bisatsi nabipfura. Vanaho ubwo bukone, ubundi wowe urinde? Ibikobwa Wowe by'iminsi urinde? bise. Ngo guki ubukobwa nawe si ubuhungu uri Ako. kumbaza mituweli, reba uburyo wambaye do. Ubwo arambura. Wa mukingo. God have mercy upon us. Witonde, witonde, nagucanira. Ahubwo njyewe wumve neza, ntabwo ngiye imenyera, uri kumva? Nambwa. Ndaho ndi kwitambukira nawe ukaza ukandega. Uri kuvuga ngo nambwa, wa mukingo, uri kuvuga ngo nambwa, urimo uravuga ngo nambwa, uri kuvuga ngo nambwa, uri kuvuga ngo nambwa, nasoni, nasoni, uri kuvuga ngo nambwa. Ubuntu bw'ubugabo busigaye hakundi. Umva mbanze nkubwire. Uba mu cyiciro cya kangahe? Ubundi. Buretse ibibazo biracyari bya bindi, uba mu cyiciro cya kangahe? Wishyuye mituweli? Wabona utishyura n'umutekano. Ibyo se birakureba? Uri kuwishyuza se? Sha, twarabahagurukiye ubu, twarabamenye nimutishyura umutekano. Nakwaje ngo uri kubyishyuza. Twarabahagurukiye, ntabwo mukishaka kwishyura umutekano mwebwe. Ubu wabona kataba no mu cyiciro. Ufite icyiciro cya kangahe? Nyine birakureba. Utansubiza nta soni, ugatinya ukansubiza wowe? Uzi uwo uri kuvugana nawe? Kuvugana na Katabarwa, uri kuvugana na Katabarwa. Dinyana y'imbwa, dinyana y'imbwa, dinyana y'imbwa, dinyana y'imbwa, eh eh eh. Utari. God have mercy upon us. Umukobwa uterana imigeri. Murabaza abantu mituweli. Twagiye. Tugende, tugende. Twagiye, ngwino, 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 ngwino. Gusa ubu uri kubona ugasanga wowe warwana nanjye. Ngwino, nta soni wowe, nta soni. Wicare ku bundi. Mfasha wanshenge. Nk'inyana Ako kwigiza y'ingurube akashenge. imaze iki? Vaya, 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 manza mwere. Ingaho ishete, nyiri ishete. Ni ishete? Akimbwara. Imbwa ni wowe. Imbwa ni jyewe. Ubundi uko umaze iki? Ubundi ibipantaro bicimbaye amaguru gusa, ubundi uko umaze iki? Mituweli bayibariza mu muhanda. Zimbwa, ubundi nkawe, uretse manza nkubwire, ubundi wowe nta kuntu waba utera imigeri kurusha nka Jet Li, nagize ngo uba ufite mituweli, ako naje. Twagiye, twagiye. Nyine uyibariza mu muhanda. Twagiye. Ngaho komeza uyimbaze. Twagiye. Kandi wakagabana ndagukoma. Twagiye. Jesus! Jesus! God have Nta soni mercy sha. upon us. Urareba imbwa ngo mwizirazira, ehehe, umva, nzabakubita, umva, ahubwo noneho ndabahagurukira uyu mudugudu bose bagomba kumenya ko nitwa Katabarwa. Mungu wawe, wewe, wewe, hagarara aho ngaho, hagarara, hagarara, hagarara aho ngaho, hagarara. Hagarara se ngezemo? Hagarara aho ngaho. Uranzi se? Niko ufite mituweli? Mituweli? Dore ukwasi, waba usa gutyo ukaba ufite mituweli? Nkayigira se? Ufite mituweli? Ndayifite. Uba mu cyiciro cya kangahe? Yego ko Yesu, mbaza nkande? Ye, nta soni, wowe uri kutinya kwambaza ngo nkubaza nkande? Urinde se ahubwo? Katabarwa, uranzi? Katabarwa ni Katabarwa. Ngewe banyita Kata Barwa, wa muginga we. Ni se? Wengo yehe, nta soni, uba mu cyiciro cya kangahe ubundi? Cya kabiri none. Yesu umwami, ukaba ukiri mu Rwanda wowe? Ukaba ukiri mu Ni Rwanda? mu cya kabiri. Ufite mituweli? Wishyuye mituweli? Ndayigira. Wishyura umutekano? Ndayifite, ndabifite byose. Shaka ukuntu usa wowe, urabeshya. Ndabeshya? Urabeshya. Ndabeshya nta Urabeshya. Yesu we. Ufite mituweli? Ndayifite. Yinyereke. Nese ndayigendana? Irangamuntu iri he? Ndayigendana se? Irangamuntu iri he? Ndayigendana se? Bagwaye irangamuntu kugira ngo ujye ugendana irangamuntu wowe. Bagwaye irangamuntu kugira ngo ujye Urankubise. No gukubita se, ndaguca, ndagukubita wowe nasore. Ndacyagukubita. Hagarara aho hantu usa ko basa. Maze musigaye mwarigize amashegesha. Mva. Naje, naje. Naje nje. Nta soni ko basa gusa. Yego, ndaje muvugishe akamwe nsuhuza umugabo hano, ndabona yambaye karuvati bimeze wajyana cya kiziriko cy'ihene. Sawa, turasubira. Bimeze bite? Ufashe agakoni se, ugiye kuragira, ugiye mu biki? Ufite ikihe kibazo se kandi? Hmm? Ufite ikihe kibazo? Se bakwita nde? Hmm? Bakwita nde? Oya, ibyo kumenya izina ryanjye byo nta kintu byakumarira. Hari ubwo nzi se? Ngiye kukumenya. Uramenya mu buhe rwego ubwo? Bakwita nde? Jewe se? Hmm. Ndimo ndakubwira, kumenya izina ryanjye nta kintu byagufasha. Sinkusanze aho wicariye, ariko ndabona umeze nk'umusabirizi. Buretse. Mbonyemo umusabirizi Cyangwa njyewe. reba bino bintu, do ibyo bishati bajya baturaguye muri mondisi. Hmm? Uri umusazi se ahubwo? Ufite mituweli? Mituweli ndayifite, ariko mituweli ndayifite. Ushobora kuba atari mituweli ukaba ufite n'ikarita y'indege. Ufite mituweli? Va hano. Mituweli ndayifite, ariko mituweli njyewe ndayifite. Va hano. Ufite mituweli? Nese ubundi wowe uri Ufite mituweli? Uri icyo umbaza mituweli Ufite se? mituweli? Uri icyo umbaza mituweli ubundi? Ndikubaza, ufite mituweli wowe? Uri iki Ufite umbaza mituweli? mituweli? Ufite mituweli? Ako sha, Ufite telefone mituweli? tubonane. Ufite mituweli? Ufite mituweli? Ndayifite, Wowe ufite mituweli? ndayifite. Urayifite wowe? Ndayifite, Ufite mituweli wowe? Ufite wowe? Ufite wowe mituweli? Ufite mituweli? Ufite mituweli? Ufite mituweli? Ufite mituweli? Ufite mituweli wowe? Ufite mituweli? Ufite mituweli wowe? Ufite mituweli? Ufite mituweli? Ufite mituweli wowe? Ufite imbaraga? Ufite mituweli? Ufite mituweli? We nta soni. Nta mituweli, nta cyiciro, nta mituweli. A few moments later. Wowe, wowe. Christ of Nazareth. None Mungu wangu, nahuye na benshi, urwo ni urumogi rwigendera. Jesus is Lord. Bite byawe se? Genda iniga. Banywereze ko mbonye uturuka? Gendaga. Oh my God, bro. Kenke man, nguraho ifuke man, mbwira ibyo mbwira ni. Ufite mituweli? Ufite mituweli? Mituweli y'ibiki? Ufite mituweli wowe? Yumvira ino niga ndakerewe ye, ibaze umusore. Kubaza, ufite mituweli? Ibaze we. Wabona utajya wishyira n'umutekano. Binika sha. Ufite icyiciro cy'ubudehe? Umutekano uzi uwo turinda? Uba mu cyiciro cya kangahe? Iby'icyiciro ni ibiki se man? Urabura kumbaza ngo cyasohokeye man. Cyasohokeye cyahe? Cyasohokeye cyahe? Cyahe? Man, iyi Cyasohokeye. niga ndayikoma man. Uko mukomande? Oh man. Ukomande, ukomande, Uba ukomande, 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 ukomande. Kaze nkwereke. Niko. Jesus Christ of Nazareth. Baracururiza he? Hariya hakurya. Baracururiza. Ufite I don't want peace. I want problems always. Naje ariko, naje ariko, umva, ihangane ho gato. Umva. Ayé mi, tèmi bá mi. Iri he? Subiza se nyine. Nibagiriwe mu rugo ariko ndayifite. Uyu ako wibagirwa mituweli, irangamuntu iri he? Ni ukuri ndayikwereka niba uyishaka. Nyine uba mu cyiciro cya kangahe? Cya gatatu. Umbye kuba uregesha. Ntabwo ngiye nanjye gukingaho hano. Nangize ngo uragiye. None se ubundi byagenze? Wakagombye kuba utuye hakurya iriya mu mijyi nzandu, ahantu hatangiye kuza imijyi. Ntabwo ndaje mbyiga, ariko arabona ningiye buretse muranyereza, nuko hari gahunda nayo mfite, buretseho gato. Gahunda ituma kuba njyewe barantoreye kugenda ndeba ikibazo cy'abaturage ni ikihe? Nyine uzagaruka Ni iyihe? ejo basi, uzagaruka Njye ejo mbikwereke nzagaruka. byose. Garuka hano, hagarara hano, hagarara ngaha, nsobanura ukuntu udafite mituweli. Ubundi tutabeshya. Think say they wise. Umusore mwiza nkawe You are a mumu man. ugenda urwana mu nzira hirya no hino. Barabinoreye, barabinoreye. Nyine barabigutoreye ndabyumva, ariko wakagombye kuza unganiriza nanjye nkabyumva. Mituweli niba ntarayitanga nkanayitanga, kuko ntabwo ari ngombwa ngo ugende urwana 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 gusa, wasanga uri kunkubita nawe ukusa ukunguka uri kugenda ufi ukuntu wasaga neza gusa. Uri kubona ko nsa neza? Ariko nyine uhinduye imyenda, inkweto, ntabwo wakagombye kugenda urwana rwose gusa. Umugani w'ubundi ibintu byo kurwana, ariko wari umeze neza. Zaramufashe iyi nkoni. Wari umeze neza se. Tube tugiye hariya mubwira. Jesus! Jesus!